twabugabiye ahubwo abazimu bandi mahanga tubyemeranye ko ari ubutaka bwabo ahantu baruhiye bashakishirije bakahadusigira uyu munsi nta nubwo tugira n'agakeregeshwa n'ikibanza cya metero 20 kuri 20 twavuga tuti aha hantu hitirirwa kanaka natwe turamwubashye muri ubu buryo nimuhanyere reka mbigaruke kuko ndumva ntabwo bafite bwo kubivuga gano wabimpora nawe yabampoye ko ururi kumberega ruri no kumuhinga ariko ururi kumbwa ruri no kumuhinga icyo mukimenye ururi kumbwa ruri no kumuhinga wowe muri mubi muri kutubaza muri kwisiza mujyana mwumva kava mu bantu kaga ni hello kuko tuzange mwese ndabashuhuje kandi nanone bifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane basabira rwose ngo Uwiteka apfumbature ikiganza cye ahaze kwifuza kwanyu kose ahaze kwifuza kwanyu kose ahaze kwifuza kw'ibiriho byose n'abariho bose by'umwihariko ahaze inyota yanyu cyangwa se abafashe gushira inyota mu bijyanye n'ubumenyi bumwerekeye kuko Yesu yigeze abwira abantu bari bamukurikiye ariko intumwa ze ngira ngo cyane cyane arababwira ati ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya bakamenya n'uwo watumye rero nanjye ndabasabiye ngo Uwiteka haze kwifuza kwanyu mu bijyanye no kumenya d'abord kumenya Imana, kabiri kwimenya, hanyuma umaze kumenya ibyo ngibyo byombi abahaze mu bijyanye no guharanira ubwami bwe, guharanira ko ubwami bw'Imana ariko atari yindi y'impimbano, ubwami bw'Imana ishobora byose uhoraho rurema buganza mu isi kuko buriya ari nabyo biri muri dawe uri mu ijuru, ubwami bwawe buze ibyo ushaka bikorwe munsi nk'uko bikorwa mu ijuru. Ni ukuvuga ngo muramutse mumenye Imana y'ukuri ariko apana kumenya ziriya z'impimbano, mukamenya Imana y'ukuri namwe ubwanyu mukimenya mukamenya abo muri bo, mwahindura umuvuno mugakorera mu nyungu z'iyo Mana y'ukuri. Ndakomeza nongeraho y'ukuri kuko nimvuga uhoraho gusa Uwiteka sinzi, hari n'abumva wenda hari yongeye atari Imana kuko iyo batekereje ibintu byinshi bibi bakorewe bahita bavuga bati Uwiteka yaraturimbuye. Hari abantu baturimbuye mu izina ry'Uwiteka ugasanga bameze nk'aribo bafitanye nawe ikibazo, ariko njyewe Imana mvuga ni rurema, rubasha, rugira, isumba byose, ishobora byose. Nawe uyita uhoraho, nawe uyite ndiho, nawe uyita ukundi kuntu, ariko kuyita mu mazina atari aya Kinyarwanda byo nanjye nsigaye mbitinya, nsigaye mbyubaha, ndabyihorera. Nzi ko ari Nyagasani rurema, umuremyi, umubyeyi wa twese, data wa twese, uhoraho. Kandi niba ari rurema tukaba turi abana be, ubwo bisobanuye yuko natwe tubasha kurema ibitubaho, tubasha kurema ibitubaho. Ubwo kandi nagiye kuko ndubahiriza amategeko y'uwambwiye ngo wagire gutamporiza rwose ko tuba turi kurwana n'amayinite. Ni ukuri n'ibyo, iyo murimo kurwana na megabyte nta mpamvu yo kugira ngo nzanye nza mu bintu byinshi. Rero ndabashuhuje, ndabashimira kuba mukurikirana ibiganiro, abakanze subscribe ndabashimira by'umwihariko, abakora like, noneho abakora share keretse mbahetse, keretse mbabonye nkabaheka nibwo wenda nakimara agahinda. Ariko mwumve ko ubu ngubu intego ni ugukurikirana ubwami bw'Imana. Matayo 6:23. Intego yacu nyamukuru ni ugukurikirana ubwami bw'Imana, ibindi bisigaye tuzabyongerera. Ngewe naho ngaho ndi, niba turi kumwe ngwino tujyane. Yohana 17:3 hakavuga hati ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya bakamenya n'uwo watumye. Nitumara kumenya uhoraho
Uwiteka rurema ishobora byose, nyiringabo, nyirimyuka yose yo ku isi. Hanyuma twamara kumumenya tukamenya n'uwo yatumye, kandi tukamumenya mu buryo bwiza atari buriya amadini yamutumenyeshejemo. Tukabimenya, tukamenya ngo ni Yesu umeze ute, ese ni uriya muyahudi cyangwa ni Yesu tuvukana, mu mutimanama n'ibiki byose, n'uburyo tugomba kuba tuyoboka inzira y'ukuri. Iyo Yohani Batista yabwirizaga, Yohani Batista yaravugaga ngo ndijwi ry'uvugira mu butayu urangururira amahanga yose ngo muhindure inzira zanyu. Muhindure iki? Inzira zanyu, mugorore inzira y'Uwiteka. Iyo nzira rero byarangiye nyuma ye, Yesu aje aravuga ati ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. Ubwo rero uburyo ki Yesu ari inzira n'ukuri n'ubugingo, nabyo nitumara kubisobanukirwa neza tuzabikurikira, tutayobotse maraya ukomeye, kuko maraya ukomeye yaramwiyitiriye, ariko twaje kuvumbura ko yabikoze agambiriye no kumurimbura, ari we Antikristo. Tuzakurikira uwo Yesu tuzi neza aho tugiye, tuzi neza aho twerekeje, tuzi neza n'amaherezo. Kuko hari umuntu ushobora gusenga akamara imyaka 20, 30, wamubaza uti imperuka ibaye none aha ngaha nk'uko mubyemera, ese wazamuka ukajya mu ijuru? Akakubwira ati simbizi. Kubera iki? Azi neza uburyo, azi neza umutimanama we ntabwo uhamanya n'ibikorwa akora. Afite ibyo avuga akagira n'ibyo akora, hanyuma umutimanama we ntabwo ufite decision kuri icyo kintu. Ariko wenda ku bantu batemera iby'imperuka, uramutse uvuze uti ese none aha ngaha umwuka uramutse ugushizemo, roho yawe yakwerekeza heza cyangwa yakwerekeza habi? Ibyo nabyo biraza guterwa n'ibyo abantu bemera bitandukanye. Hari abavuga bati yaba se nemera yuko abantu nyuma y'urupfu bazabaho, oya nemera yuko iyo umuntu apfuye abasinziriye. Hanyuma se kuki mubyita kwitaba Imana? Umva ukuntu mwisubiramo. Niba muzi ko umuntu yapfuye abasinziriye, kuki mubyita kwitaba Imana? Ese umuntu yitaba asinziriye? Jye mureka kuduhobagiza, jye mutubwiza ukuri. Cyangwa se niba ari nta kuri mufite, rega cyakora reka nkwereke. Rimwe na rimwe ngiye kuzajya mvuga nti aba bantu nabo niko kuri kwabo, niko kuri bafite, nta kundi kuri bafite ko kuduha. Kuko umubaza ikibazo yakumva kimugonze, cyangwa yakumva hari ububindi bwe ngombwa ko akubwiza ukuri, agahita kugira ngo mama yobera amatagatifu. Ujye muvugisha ukuri. Niyo waba uzi ukuri bukuzire, wemere ukuzire. Nese ko ushaka kuzira n'ubusa, ushobora kuzira ubusa utanavuze nuko kuri byibuze ngo bazajya bavuga bati wazize ukuri. Cyangwa se ubwo sinabaye nagaye nawe ko nari igitambo. Vuga ukuri, sibyo? Uko kuri kwawe none se nibyo da nayo mwishiriyeho. kandi se munitwa Galileo yavuze ukuri, yaravuze ati isi nyamara nizenguruka izuba, ntabwo izuba rijya rizenguruka ku isi. Abantu b'icyo gihe bari bazi ko isi ishashe, abandi batekereza yuko izuba rishobora kuba ari ikintu kirirwa kigenda. Mu myumvire yabo bakageza ubwo banandika ko ngo umuntu runaka ngo yarihagaritse ngo amasaha ngo runaka ngo kugira ngo abanze arwane. Galileo azana ukuri gutandukanye nabyo, birangira bamuciye umutwe. Ariko Galileo ntaragapfa, aracyariho, ntabwo yapfuye, aracyahari. None se hari ahantu yagiye? Iyo agenda ntabwo tuba tumuvuga, iyo agenda ntabwo tuba tumwibuka, iyo agenda ntabwo tuba tuvuga ko, iyo agenda ntabwo tuba twibuka ko ibyo bintu yabivuze. Ariko kubera ko yabivuze turacyamuvuga. Galileo wishwe na Kiliziya Gatolika imuhora ko avuze gusa ko isi izunguruka izuba. N'abandi benshi bapfuye muri ubwo buryo, ariko ntabwo bapfuye. Hapfuye no mu mubiri, hapfuye inyama n'amaraso, ariko roho irahari. Ndetse n'ikimenyimenyi n'amazina yabo yagumye mu bitekerezo byacu, no mu byo twiga no mu byo tuzi. Nibyo nyine. Rero tugiye kuganira uno munsi, tugiye kuganira ku kintu kijyanye na Afurika.
harazamo ikintu kijyanye no gukenesha abanyafurika uburyo bikorwa ndetse n'icyo bimarira mpatse ibihugu. aho munatekereje kino kiganiro nahoze ndimo gusoma abantu batandukanye nyine baba bapostinga bibaza impamvu ibintu bimeze uku, ibintu bimeze gutya, ibintu bimeze gutya. Ni nabwo nafashe umwanya noneho ndavuga nti reka nkore ubushakashatsi ku kintu abamaya bigeze gukora muri 2012, bigeze kugikomozamo hano mu kiganiro. Bamaze gupanga ko nako batangaje ko imperuka igiye kuba. Igihe batangaje imperuka 2012, kuki babitangaje icyo gihe? Kuki icyo gihe bavuze yuko imperuka izaba muri 2012? Kuki bavuze icyo gihe 2012 tariki 21 z'ukwa 12? Abemerera muri numerology cyangwa se abakurikiza numerology babonye iki icyo gihe? Byose turaje turebe. Yako hari abantu baba bareba ibirimo kuba bagatentebuka ubwoba bukabataha bakavuga bati noneho turashize, noneho birarangiye. Dore ibyo muri commentaire kuri igihe.com aho cyatanze inkuru ivuga ngo ese u Rwanda ntirwaba rukabya mu bijyanye no kwirinda icyorezo. Ubwo we muri kutubaza, muri kwisubiza, mujyana mwumva kava mu bantu. Akumiro n'imvunja, akumiro ni itushi, imvunja zirahandurwa uko bavuga. Kenesha abanyafurika rero ukuntu biza, wenda tuzagenda tureba na gake ukuntu buriya iyo ubundi iyo uvuze abanyafurika uba uvuze bande. Kuko hano hari umuntu wumva abanyafurika agahita avuga ati abanyafurika kuko kugeza uyu munsi ubu ngubu Afurika irimo ibice bibiri. Irimo Afurika ngo yo munsi y'ubutayu bwa Sahara na Afurika yo haruguru y'ubutayu bwa Sahara. Bamwe ugasanga bafite n'ukuntu babayeho, abandi ugasanga noneho bimeze nk'aho ari itegeko ko bagomba kubaho nabi. Rero hano wenda nituvuga abanyafurika tukavuga abanyafurika, ntitukajya tuvuga gusa abatuye ku mugabane wa Afurika, ahubwo tujye dufata nk'abantu bo ku isi hose bafite uruhu rwirabura. Kuko nituvuga abanyafurika gusa tuzaba twirengagije ko hari abantu bari muri za Haiti bari gutotezwayo, tuzaba twirengagije ni ukuvuga ngo ni ejo bundi nibwo nakomeje kugenda ndeba nyine ubwo nari ndimo gutegura kino kiganiro nza gusanga kandi kugira ngo ntegure kino kiganiro byatewe nabo n'ubundi na commentaire y'umuntu umwe waje ambaza ku bintu bijyanye na vodu nzayifata umwanya nigaruke. Ni nk'uko umuntu wese byayezwa bwonko dukorerwa bamaze kutwumvisha ko maji ari kandi Mose yakoze maji. Mose se ntiyakoze maji, ahubwo se washoboza iki umuntu ukora maji ashaka kukumvisha ko maji ari ubupfumu ariko we ayikora? Wamushobora ute noneho sawa? Arimo araguhera, arimo aragukandira kurwara nk'inda, ariko arashaka ko akumvisha ko maji ari mbi kandi akabikoresha, agukoresha maji noire wowe akakubamba. Mbese niba nzabyita ni nko kuza ugafata abana babiri ukabashyira hariya ngaho ni muri, ariko umwuka mubohera amaboko umuntu barangiza ukababwira ngaho ni muri. Umwe arabohoye mu mutwe no mu bwonko no muri gahunda zose, undi uramubona. Nguko uko amadini atugenda. Donc ahubwo iyo vodu wenda ntari nayivaho cyane, naje gusanga aricyo kintu cyatumye abanyahayiti babasha kudakomeza gukinirwaho cyane n'abanyamahanga, meme sina n'uyu munsi ibisigarizwa bigihari.
ari naho umujinya wavuye. Abakoroni bari bamaze gutakaza Haiti bagahita baza muri Afurika, bakaza bavuga bati noneho kunywa inzoga n'icyaha, kuko abakoboyi bamaraga gutsinda icyo bita vin de parme na vin de cane cyangwa vin de parme, ibintu nk'ibyo bagahita babakoramo nabo, yamukoramo nawe akamukoramo, babamba umucakara umwe nabo nimugoroba bagahita batwika umurima w'ingano. Niko bimeze, ubamba umucakara umurima w'umukoroni nawe uhita ugenda. Niko byari bimeze. Biba ngombwa ko bahava baza muri Afurika, niko kuza batwituniraho ngo baje ngo ari nk'umurimbuzi, kandi nk'umurimbuzi nta kindi kimuzana, azanwa no kwica no kurimbura. Ibyo byose ugahita ukurikira amagambo y'abapasiteri n'abandi bantu nyine, kuko aribwo bumenyi baba babifiteho, basebya vodu. Ariko mu by'ukuri vodu en soi atari mbi, ahubwo biterwa n'icyo wayikoresheje ugamije. Ko vodu ni siyansi irenze, umukoroni ntashaka kumenya vodu. Nk'uko uyu munsi hano mu Rwanda bahita bakubwira ngo Nyaringi ni mbi, ariko wakurikirana neza umuntu wakumva umuntu akubwira ibya Nyaringi, aho ugasanga niwe muntu wubakiraga abantu ingo, babwira ati mugende mwisukure gutya na gutya na gutya mu bigenze uku n'uku n'uku, wagumiwe akabona umugabo bugaca asubizayo intama cyangwa akajyanaho irindi tungo n'irindi turo. Aba ariho hava ijambo Nyaringi bivuze Nyabyinshi. Abakoroni ntabwo bari kubasha gusetinga umuco wabo aho hantu hari uwo muntu wamaze kuhafata nk'ubwami bwe cyangwa se abantu bose bamwemera. Noneho birangira simakana k'imyuka mibi itabaho, birangira ufashwe n'imyuka mibi wese, ufashwe n'abadayimoni wese, ugize ibibazo wese babyita ngo ni Nyaringi. Ururimi rurarema, ururimi rwamaze kurema yuko Nyaringi ari mbi. Uzakubwira yuko bashaka kuturimbura, nuko n'uwo batarimbuye mu buryo bugaragara batigeze batuma tumukuza natwe ngo tuvuge tuti ahangaha bafite uyu, ahari abafite uyu, hari abafite uyu, natwe dufite uyu. Nizireze kandi muzane na leta ubwaye, none nimwe mwaduhaye n'amakuru nta nayo narinzi mu itorero ry'igihugu, mutubwira ku witwa Nyirarumaga washinze inteko y'abasizi. Ubu hari ahantu wabona monima ya Nyirarumaga? Hari ahantu se byibuze wabona n'ikigo kimwitirirwa? Hageze n'umuvuga Nyirarumaga ngo yari umugore, nkurikije ibyo nibuka neza, sinzi ukuntu anzemo, nkurikije ibyo nibuka neza ngo yari umugore wari umusizi cyane. Hanyuma ariko ashobora kuba ngo yaranareze umwana w'umwami, ibintu nk'ibyo ngibyo, bikarangira habaye ibintu by'amahari kubera nyina w'umwami nyirizina wavugaga ati njye ugomba kuba umugabekazi, ntabwo umugabekazi w'umurezi gusa, Nurise yantwara ubuyobozi. Hanyuma ngo aramubererekera, ariko akaba yarashinze inteko y'abasizi. Icyo kintu yakoze uyu munsi nta muntu uri tayari, twirirwa tuvuga ngo Saint Andre, Saint Michel, Saint Louis, ariko nta muntu uri tayari kuba yakwidezinya ngo avuga ati ngiye gushinga ahantu nanjye mpite kwa Nyirarumaga, n'ubwo hataba ariho, ariko nibura nyuma y'imyaka 100, nyuma y'imyaka 200, abana bazavuka bazamenye yuko byibuze higeze kubaho ahantu hitirirwa uwo muntu, ko ntabwo ari ngombwa ngo haba ari aho yabaga nyirizina. Uyu munsi iyo ugasanga ahantu hitwa Saint Bernadette cyangwa Saint Yvonne cyangwa Saint Ignace, ntabwo ari necessairement ngo abe yarahabaye cyangwa abe yarahatuye, ariko bazirikana agaciro ke, bakaza bagashinga icyo kigo bakakimwitirira. Mwebwe kuki mudashobora kuvuga muti dufite Saint Ruganzu, Mutagatifu Ruganzu, cyangwa se ahantu muca cyakora haraho bita ngo ku kirenge cya Ruganzu. Ariko ubutwari bw'uriya mugabo nkurikije uko nabwumvise, aho bazanaga inkuru za Yesu, abaturage bagahita bavuga bati ahubwo se ko twumva uwo ngo ari Ruganzu rwacu, uwo muntu wakoze ibyo ko twumva ari Ruganzu rwacu, namwe mukabyemera bakabizima, karangira nyine nta trace. Nguko kurimbuka yongeye ko niko nita kurimbuka. Nubwo bwose abantu benshi bavuga bati hazabaho kurimbuka, kubanza ko ku munsi w'imperuka
hanyuma abakoze ibyiza bagororerwe abandi bashyirwe mu muriro utazima. No, uwo muriro utazima simwemera d'abord, simwemera, ariko cyane cyane ihurwa icyo kintu cyo kuba abantu bacu abatubanjirije abakuru muri twe abo twakabaye dufatiraho urugero rwiza ngo turebe aho dushobora gushyika ikirenge tunabubahe, kuko buno butaka dutuyeho tubyemeranyeho ko ari ubwabo. Twabugabiye ahubwo abazimu b'abandi mahanga, tubyemeranye ko ari ubutaka bwabo. Ahantu baruhiye bashakishirije bakahadusigira, uyu munsi nta nubwo tugira n'agakeregeshwa n'ikibanza cya metero 20 kuri 20 twavuga tuti aha hantu hitirirwa kanaka, natwe turamwubashye muri ubu buryo, nimuhanyere. Hanyuma twarangiza tukavuga ngo irimbuka n'irimbukiro, ahubwo si ubwo ngubwo hari igihe hari ukuntu tutarimbuwe, ahubwo ubwo twararangiye, twararimbuwe. niba tudashobora kureba ahantu runaka ngo tuvuge tuti ahangaha ni mu kwacu cyangwa se ni mu kw'ababyeyi bacu. Murabizi nkunda kuba nganira n'abahinde bafite ukuntu yicara mu iduka akabazi ngo iri duka ntabwo ari iryanjye, iri duka ni iry'abazankomokaho. Iyo bakomeje kugenda bahererekanya uwo murage gutyo, usanga mu nguni hari amafoto y'uwarishinze mbere, ntekereza ko ibyo tubabonana mu maduka usaba kuba wabona byinshi waramutse bakwemereye kugera mu nzu zabo. Naho ugasanga umukurambere wabo wabayeho mu cya 300, hari ukuntu bashushanyije, barashushanya, baragenekereza, bareba umwe muri bo baramushushanya, bakavuga ati uyu nguyu ni wo watangije kampani yitwa uku n'uku n'uku n'uku. Uyu munsi harimo igisekuru cye cya 7 cya 8 kiri aha ngaha mu Rwanda, ariko aravuga ati ntabwo ari umutungo wanjye, uyu ni umutungo w'urubyaro rwanjye. Ibyo rero bituma atazanabisesagura, kuko avuga ati ibi ngibi si ibyanjye, ntabwo abigabamo, ntabwo yicara ngo abitangemo uko ashatse. No, ni iby'umuryango. Imiryango yacu rero ni ukuvuga nyine irimburwa. Ahangaha nyine niho nyine usanga ko kurimbuka nyakurimbuka, niko kurimbuka nyakurimbuka njye nemera, kuko iyo nica ahangaha nkaba ntazi igisekuru cyanjye cya 4 cya 5, wenda hari byaterwa na buri muntu n'uburyo yanyuzemo, ariko nguko uko turimbuka, niko turimbuka. Yes, hano rero turaza wenda kugira ngo tutabivanga bikaza kuducanga, banagize ibitekerezo byinshi nkagenda nandika. Ndagira ngo wenda dukomoze cyane ku kijyanye na geography ya Afurika n'uburyo byatangiye nyine kugira ngo babashe kuturimbura, niba ariko mbyita. Hano hari icyo bita civilisation pharaonique. Civilisation pharaonique ndashaka kuzasoma nk'imperutse gukurikirana ikiganiro kuri channel imwe y'umudamu witwa Rozi, arimo kuganira n'umusore witwa Manzi Rugirangoga, sorry, Rugirangoga nawe ni umuntu w'isi yanjye, niyo mpamvu rikunda kunzamo. Hanyuma arimo kuvuga iki gitabo yanditse cyitwa La Légende de Avila. Hano ndaza kuza kuri civilisation pharaonique. Impamvu mbakomeje abo bantu nuko nabo turi muri rythme imwe. Rythme buranda yita gute mu Rwanda? Injyana cyangwa se icyerekezo. Turi mu cyerekezo kimwe nabo, icyerekezo kimwe, ninde vuga gutyo wumve ko ntabwo ari idini twashinze, ariko ni uburyo nyine twemera ibintu cyangwa se twisanga duhuza utuntu twinshi ugereranyije wenda n'abandi bantu ushobora kuganira nabo bakakubwira ati wakijijwe, wagarutse kuri Kristo rwose, ubu ngubu nutagaruka kuri Yesu
kumva yagutogoseho umugani wa mukobwa. Hano rero civilisation pharaonique ndashaka kuzabanza nkareba muri icyo gitabo cya Legende d'Avila. Muri icyo kiganiro yavugaga ukuntu nyine abanyafurika kenshi na kenshi usanga batiyizi byagera ku banyarwanda n'abarundi byo byagera ku banyarwanda n'abarundi bikaba akarusho. Hano rero ukavuga uti nkavuga nti nitwinjira muri civilisation pharaonique nibwo turi bubashe kwigarurira bya nyabyo, kuko hano uhereye muri ibi bice byacu bahita bakubwira bati abanyarwanda bamwibasiraga inzu z'ibyatsi kuva hasi kugera hejuru, ntabwo habonetse amateka menshi n'ibisigaratongo byinshi, ntabwo twebwe dufite archaeology nyinshi. Archaeology nyine ni ubwenge bwo kuvumbura ibyasigaye mu matongo. Noneho ugasanga kugira ngo tuze kubona classe yacu nk'abanyarwanda cyangwa se nk'abatuye kano karere k'ibiyaga bigari biradusaba kuzamuka tukajya mu Misiri. Iyo tugeze aho ngaho mu Misiri rero usanga hari amazina, wenda ndatanga urugero rw'izina rimwe rihise nibuka, hari n'andi menshi. Kwanza ni menshi, harimo abiri nibuka. hari n'umuntu witwa Ramses. Ramses ukurikije ukuntu abagiriki babigenje bamwise Ramses mu rurimi rwabo, ariko abahanga mu gukomeza no gushakashaka muri iyo nzira bavuga ko ari Rumeza. Abakavuga Nefertiti, bavuga Nefertiti, abakavuga ko uwo muntu yitwaga ubundi Nyiramfura, ariko babigorekaga ku bushake. Ndaza kuguha impamvu babigorekaga ku bushake. Rwahisaza n'abandi, hari n'undi bise ngo ni Tutankhamon. Ubundi ngo ni Teta nka y'Imana, ngo nawe urumva iryo hino, Teta nka y'Imana. Ni byinshi. Hanyuma ikikubwira ko ibi bintu bishobora kuba ari byo, ibingibi nyine abanditsi bandika, yaba ari uyu nguyu La Legende d'Avila, yaba ari n'abandi bagenda bandika ku mateka, ndetse n'uwitwa Sirini bagenda bandika. Ikikubwira ko ibi bintu bandika bishobora kuba aribyo, kandi baba banagaragaje n'ubushakashatsi ndetse n'ibisigaratongo byaho uko byagiye bibereka, bagenda bagerageza nyine kugira ngo turebe ko twageraho tukazimenya, tukamenya aho dushinga imizi n'inkenke. Nuko andi mateka nyine yo yanemezwa azwi yandikwa cyane, atubwira ko baje abanyaburayi nyine baje muri Afurika, bageze muri Misiri, umurwa barabanza kwanza babita izina ryabo Alexandria, umurwa witwaga Misiri. Amerika neza naho mu Misiri nyine bamaze kwita Alexandria, barapia barasahura. Hari isomero ngo rya mbere muri Afurika, hari na university ikomeye cyane, bari baraje kuyigamo kwanza mbere ya byose. Ubumenyi bamaze kubushyikira neza, baraza batwara ibyo bashobora gutwara, barangije isomero bararitwika. Isomero baritwitse mu rwego rwo kugira ngo bazimanganye amateka yacu. Muri uko kumara kuzimanganya amateka yacu rero, bacuritse ibijyanye na geography, bacurika histoire, bacurika ikikoko kitwerekeyeho cyose, badusiga iherezo. Batwemeje ko ururimi rwacu nk'abanyarwanda rukomoka mu zindi nini, kandi ahubwo iyo ukurikiranye neza. Hari n'umushuti wanjye afite akaresitora hariya mu mujyi rwagati. Iyo nagiye mu mujyi niho hantu njya ngenda ngafatira ka cyayi. Iyo natinze mu mujyi yarambwiye ati ururimi barwita ngo iki, ururimi rw'Igihinde banditse gatoya. Yarambwiye ati ururimi rw'Igihinde ni rumwe mu ndimi z'Abahinde, izindi zandikwa mu byandikwa by'Abahinde. Yarambwiye ngo rufite amagambo menshi avugika nk'ikinyarwanda, rufite amagambo menshi avugika nk'ikinyarwanda. Sasa wagaruka mu banyamateka ba hano bakora amateka bagendeye ku byanditswe n'abanyaburayi, bagahita bakubwira ukuntu Edeni yahoze muri Mesopotami. Urumva gucurika, bagahita bakubwira ukuntu umuntu wa mbere yabaye muri Mesopotami, kandi ibyo umuntu wa mbere yabaye muri kano gace dutuye, niho habonetse ubuzima bwa mbere. Amateka menshi y'ibisigaratongo n'ibyataburuwe mu matongo niko agaragaza ko umuntu wa mbere yabaye muri Afurika, kandi ko bidashoboka ko
uruhu rw'umweru rubyara urw'umukara, ahubwo uruhu rw'umukara nirwo rushobora kubyara urw'umweru. Ariko nyine kubera ko bagomba kuduturika bakaduturikanga, baragenda nyine bakatubwira ukuntu indimi ikinyarwanda gikomoka ku ndimi z'amahanga, eputa ahubwo indimi nyinshi nizo zishora imizi mu kinyarwanda. Ibyo ngibyo wabibonera ibimenyetso, wabishakishiriza muri ibi ngibi bijyanye nyine n'isoko ya Nili aho ituruka. Ntabwo ushobora gusobanura uburyo abantu baje gutura mu Rwanda baturutse mu gice kirimo ubutayu, ngo bakamanuka ngo baza kandi noneho buriya abahanga mu kuvumbura ibintu n'ibindi banavuga ko kuriya kuntu batugaragariza umugabane wa Afurika hariya atari yo majyaruguru, aho batwereka ko ari nko mu majyaruguru, ntabwo ari nko mu majyaruguru ahubwo ni nko mu majyepfo, bitewe n'ukuntu nyine ngifite donc bafite uburyo ubwenge bwacu babuhindukije, baragize bityo barahindukiza nyine. Bana yanjye sinzi ibi ntabwo tuzabigarurira, ntabwo mpazi usibye kumenya kubyigaraguramo nyine, ukabyigaraguramo hanyuma roho yawe ikabibika, memori yawe ikabibika, noneho wenda mu bundi buzima bikazaza ari connaissance acquise. Kubemera incarnation na reincarnation, bemera ko hari ukuntu ushobora kuba uzi ibintu muri ubu buzima, noneho uko ukomeza kubigendamo, ukomeza kubyihingamo, ukomeza kubikoramo ubushakashatsi, ukazahabwa amahirwe n'isanzure yo kuzagaruka ibyo bintu wari warize muri buno buzima ari byo uhita ukomereza. ubwo niko bo babyemera, kandi kubyemera gutyo uzasanga hari abazungu benshi babyemera gutyo, bitewe n'uko n'ikimenyimenyi uzasanga ajya kwita umwana we agahita amwita izina rye, kugira ngo nanagaruka muri reincarnation y'ubutaha azamenya aho avukiye, ni hehe, ni kwande, gutya na gutya na gutya, naho twebwe turirimbura. Ahangaha rero ni ukuvuga ngo ibi biraza kutugeza ku kintu kijyanye n'inyungu abanyaburayi cyangwa se n'abo ku yindi migabane, n'abanyamerika nabo bashyiremo, n'abanyaziya nabo bashyiremo, inyungu bafite mu kurimbura Afurika cyangwa se mu gukenesha. Nkoresha ijambo gukenesha. Kurimbura byo ntibiragera neza, muzabibona. Kurimbura byo ntabwo biraza neza byinshi, baracyashimashima nka kumwe ugiye gukura ikijumba uba ugomba kugenda usesa ubutaka ugakura ubutaka impande, ikijumba cyangwa itoki. abakuye ibijumba ndabasuje cyane, n'abakuye amateke, ubonye ukuntu bigenza kugira ngo uzabashe kurandura ugenda usesa. Icyo kintu rero bagihaye imyaka, nanjye ubwanjye ntaramenya ngo ni ingahe, gusa iyo witegereje ubona nyine hari ibikwereka ko icyo kintu cyatangiye kera, ntabwo ari ikintu batangiye none cyo gutuma umunyafurika akurwaho. Ashobora gukurwaho mu buryo bw'umubiri burundu bakamuvanaho akanapfa, kimwe n'uko ashobora gukurwaho mu buryo bw'imitekerereze, uburyo bw'imyumvire, uburyo bw'imibereho, uburyo bwo gukanguka, agasinzirizwa, agasigara ari nka robo, ku buryo bazajya bakanda ahantu ugakora ibyo bashaka. hanyuma ariko usibye no gukanda ahantu bagakora ibyo, usibye no kuba bakanda ku tubuto runaka ugakora ibyo bashaka, n'ibinanirana yuko bakanda aho hantu ugakora ibyo bashaka, bakureho puberi buri gasi towa mutaha, uzaba uri towa mutaha. Niko bimeze, kuvuga ngo ni kwa odasiyo mahombe, kuvuga ngo uremera ukora ibyo bashaka, n'ibyanga bakureho umuntu. ari nabyo urebye bakorera abategetsi b'abanyafurika. ibi ngibi wenda reka mbigaruke kuko ndumva ntabwo bafite bwo kubivuga, kandi wabimpora nawe yaba ampoye ubusa. ururi kumbwarega ruri no kumuhiga, ariko ururi kumbwa ruri no kumuhiga, icyo mukimenye ururi kumbwa ruri no kumuhiga.
abanyarwanda amateka yabacibwamo kabiri, agacibwamo kabiri ku bushake, kandi akenshi na kenshi ugasanga ababikora cyane, kandi ugasanga ari abantu banyuze mu madini, ibyo yize mu madini akagumana ibyo, ubundi akabijyagumya kubiba. U Rwanda rutangira mu 1991, nta n'isoni ufite, nta soni ugira. 1991 buriya nimushaka kureba uburyo mu buryo ibintu nge bindakaza bikanambabaza kandi nkaba mfite impamvu, nimushaka kubireba mujye mureba amafoto yo mu gihe cy'ubukoroni. Ntabwo ushaka kunsobanurira ukuntu umuntu umeze nk'inzigi, ndi mugufi rwose, kandi ntimwumve yuko ntutse abantu bagufi, kuko nanjye ndi mugufi. Wasangaga umwami w'abanyarwanda agera nka hano, umukoroni agera nka hano, umwami aragera nka hano, umukoroni aragera nka hano, ariko kubera ko yamanuwe n'umubabaro asigiye bene wabo, akaza agaca munsi akavuga ati bana ngomba gukora umuti hano, nta nkangisha kwa nsumba, nta nkangisha ko mureba nkajya kumureba nkararama nkareba mu biti, ngomba murimbure. Narangiza uyu munsi ukaba ushaka kunyumvisha ko nta kibazo, ni ukuri 665, oya ni ukuri ntaho bihuriye. Ndapfa navuze. Abanyarwanda baravangiwe, amateka yabaciwemo kabiri, kugira ngo hatazagira n'uwiyumva yuko ari uwa kera. Isomero ry'Alexandria byaratwitse, ibyo ni ibya mbere nyine, sinibuka neza imyaka, ariko murabyibuka ko nabwiye ko ndi umunyamateka, buriya amateka nawe ari mu byo nize. Sasa rero hari ushaka kuvuga uti ko se buriya ari mushiki wanjye w'umunyamakuru ambwira ariko se buriya wewe atubona ati buriya ati ko abo bakora mu nganda zabo buriya baduhemukira. Ariko mwaretse kuba abana koko, mwaretse kuba ababebe, kujya mwarabwiye ngo mwese muba abana, ngo abatarazaba abana ntibazagera mu bwami bw'ijuru, ariko nimunabura ubwenge Imana izabata. Kirase rwose bashaka kuduhemukira, kandi rwose kiri isoko ryabo, muri isoko ryabo saba bo si isoko ryabo. Ese bivuze rero Afurika reka nyigarure, Afurika reka nyigaruremo nk'umuntu utarandujwe na maraya w'ikigereranyo. Ndashaka kuvuga nyine maraya ni idini uriya mwega muribona mu rwego rwo kuvuga ngo baje kubumvisha Imana, ariko ntabwo ariko bimeze, icyo mukibagirwa. Niyo mpamvu Leopold II umwami w'Ababiligi yababwiye ati ntibajye kwigisha abirabura Imana, ntabwo muyibarusha, n'ikimenyimenyi ijambo Imana mubanze murishyire ku ruhande, mujye muvuga Mungu, bumve ikindi kintu. barabanje barasiga baratumenya kurusha uko twiyizi. Ndasaba Imana ishobora byose, umuremyi, ibafashe kwimenya. Abanyarwanda ibafashe kwimenya, mubanze mumenya abo muri bo kwanza. No sinadaye aha birangiye. umuntu wari ibyo ngibyo ntabwo ndi wigirirwa mbisubiramo, uko ubwami bwacu bwarimbuwe. ubwami kuko bo barabufite. s'il vous plaît, mujye mumbabarira njye nibaza n'impamvu iyi ngoma yumva igomba guhangana n'ubwami bw'abanyarwanda. Nyiri abanyarwanda bose bashaka kuba abami se? Never. Abanyarwanda bose ntabwo bashaka kuba abami, abanyarwanda bose ntabwo bashaka kuba perezida. hari icyubahiro, hari ubwubahane twakagombye kuba tugirana, byo kuvuga ngo demokarasi, ngo muri demokarasi ngo hagomba kubaho ngo yuko ngo habaho ngo gutora abayobozi. Nimwumva mushaka ibintu bya demokarasi conforme à l'européenne, sibyo?
nibyo muzanabona bose barabigira. Iyo baba babigira baba bagenda bagahagarara mu gihugu runaka kandi ngo cyitwa ko kiri demokaratike bakagihagararamo bakavuga ngo ngiye kuzengereza abantu batarimo kwemera kugeza bemeye. Perezida w'igihugu, perezida watowe ko ari demokarasi se, ariko nyine ubwo baba basobanura ko ku nyungu za inyungu demokarasi, inyungu ze zikubwira ngo banza usinye kandi utareba n'ibyo usinye. Ni inyungu ngo ni demokarasi. Uzana banza umenye iryo jambo demokarasi. Demokarasi mu buyobozi nyine ngo bw'abaturage. Ariko akaya magambo aturuka no mu ndimi zo hanze bakwiye kujya basubira inyuma bakatubwira niba etymologiquement cyangwa na littéralement, ndavuga mu busobanuro bw'amagambo bwimbitse, niba hadafite ukuntu bafata ijambo runaka bakabona niba ridusobanurira tutazaryemera kandi rije kuturimbura, bagahitamo ngo demokarasi ngo ni ubutegetsi bw'abaturage ngo butangwa n'abaturage ngo bugakorera abaturage. Ariko wajya gukurikira neza usanga ahubwo niba ari ubuyobozi bw'abadayimoni ni nabwo bwa mbere, kandi demo bivuga demokarasi ni kuyoborwa kidayimoni, tuyoboye kidayimoni. Kandi ibi ngibi ngo byatangiye ngo abantu ngo bavuga ngo barasaba Imana ngo yuko ngo yabahanga umwami, ngo hanyuma ngo umwami ngo Imana yababwira ngo mwareke ngo mugakomeza kuyoborwa ngo n'umutambyi, ngo ko nimuyoborwa n'umwami ngo azabaca imisoro niyo ngo azagira gute, ngo bahita bavuga ngo oya ngo turabishaka natwe ngo tumere nk'andi mahanga. Ibintu nk'ibyo ngibyo ngo hanyuma ngo birangira ngo bishyiriyeho umwami. Kandi barangiza hirya bakatubwira ngo ubutegetsi ngo bushyirwaho n'Imana. Niye Mana? Ubwo ni iyihe Mana? Imana ikorera muri ba bantu, fine. Niba Imana ikorera muri ba bantu, ubwo se iyo Mana ikorera muri ba bantu ntabwo yakagombye gukorera mu nyungu zabo burundu kugeza ubwo ibanza ikabatega amatwi? Munyumve neza, niba koko ubutegetsi bushyirwaho n'Imana kandi Imana ikabikorera muri ba bantu, abo bantu ntabwo ubwo butegetsi bwakagombye kujya bubanza bukabumva noneho bugakora iby'abaturage? Ni gute ufata ikintu wagitangaza ukabona nka 300%? Niba navuga 300%, ndabandengera, ukabona ko abantu bakirwanyije kugeza kuri 98% hasi. Umwe nawe wagira ngo arabihemberwa, niwe waje gusa nk'ahosha intambara, ariko abantu bose iki kintu ntabwo barimo kucyumva ko deja nabasobanurira ntibacyumva nyine, ntabwo bacyumva ntabwo bumva impamvu yacu, ariko ukanguka kibategeka kujya hasi. Kandi ngo ni demokarasi. Niba demokarasi bisobanuye ubutegetsi bw'abaturage, bisobanuye rero yuko ubwo butegetsi bw'abaturage, abo baturage ubwabo ni abantu bafite imikorere nayo itari kiriya, ni abantu bafite imikorere ikemangwa. Kuko niba bagenda bakajya hariya bakemeza ikintu mu by'ukuri navuga ko ni nko gutema ishami ry'igiti wicariye cyangwa se no kwirimbura ubwawe. Nyine demokarasi nge nayishyiraho ikibazo, nayigiraho ikibazo, navuga ndumva ntanayishaka. Bazari nyine abantu bajye bagira habeho umuntu wavukanye imbuto aba ari utuyobora, niba yakorera mu nyungu zacu simbizi. Ubwo aho ngaho nari mpageze gute? Aho nari mpageze ndimo kureba uburyo abaturage cyangwa se Afurika icakaza, Afurika ikandamizwa kandi igakandamizwa n'abayiyoboye mu nyungu zande, mu nyungu z'ababyungukiramo nyine. Noneho rero uko gukenesha abaturage ba Afurika bikorwa dore ni gute: barabanza bakamunga ubutegetsi bwayo, ugerageje gukorera mu nyungu z'abanyafurika ubwo agahita akitwa bikavanwa ku isi. Ibi mbivuze ntabwo nakenera gutanga ingero nyinshi cyane,
ntabwo nakenera gutanga ingero nyinshi bitewe n'uko ingero nyinshi buri wese aragufite yakwiha, ariko atari n'ibyo ngibyo muzajya kumva mwumve nyuma y'imyaka runaka ahantu haturitse gere civile, intambara ngo ya gisivile, ahandi wumve ngo haturitse mu Rwanda ho hanabaye jenoside yakorewe Abatutsi, mu kandi kanya wumve ngo haturitse ibindi bimeze gutya na gutya na gutya, ahandi bitswe n'inzara, bafite ubutaka buhingwa bazira gusa yuko hari udutsiko tw'abagizi ba nabi twiyemeje kugenda dusahura, uhinga akantu utakarya yakiriye ngo ni inyeshyamba, kandi bakagaruka bati dufite umuryango w'abibumbye, ingabo z'umuryango w'abibumbye, naho genda makuranga mu gace kamwe natwe twanga ikigumba kavuga n'ikinyarwanda. Abaturage bisanze mu ngabo z'umuryango w'abibumbye ngo zigiye kuhavanwa, ngo hanyuma ngo nizimara kuhavanwa ngo zigiye kuhava nyine ngo zisige abaturage bati ntimugenda, ntabwo nta makuru mufite, yaba mwanyumvaga mwaretse bakagenda mukirindira umutekano nk'uko mugomba kuwirindira nk'abanyafurika. Ni iki mubu ingabo z'umuryango w'abibumbye imyaka 20 n'ingahe zimaze muri icyo gihugu cyanyu zabafashije? Usibye kugumya gusa kubarunda mu madeni, igihugu cyanyu kiragenda kikajya mu madeni ngo yo kugira ngo babashe gutunga ingabo z'umuryango w'abibumbye, kumbi zihari kugira ngo zihagarikira abasahura ubutaka, abagira gute, hanyuma ibirebire iwabo ubikoraho. Noneho abanyafurika binyuzwa mu nzira nyinshi, binyuzwa mu nzira zo kumunga ubutegetsi, bukabanza bukamungwa na ruswa, aho butamunzwe na ruswa bagashyirwa ku gitutu, ugasanga umutegetsi w'agaciro w'igihugu runaka baramukangisha bakamubwira bati nudakora ibyo dushaka turagushinja ibyaha tukujyane mu rukiko, nudakora ibyo dushaka uzakora ku buryo bafite uburyo babisansibiriza, wowe ntushaka gupfa kumenya ibyo ari byo, uzakora ku buryo tuguhagurukiriza abakurwanya. Ni ikindi kigero. Cyangwa se nanone bafite uburyo babiba urwango, bakabiba urwango hagati mu baturage, igipande kimwe ikindi kikajya ahangaha, bagahangana, kumbi hari abarimanta, hari abatanga, hari abaha nazita gute, ni nk'umuntu uba ushinzwe gusuka amavuta mu muriro, hari abasuka amavuta mu muriro kandi babihembera. Nimbivuga rero hari abasuka amavuta mu gihugu runaka, baba baragiye bakiga amateka yacyo, bakiga ibikigize, bakiga imitekerereze y'abaturage, hanyuma bagahita bareyizinga cyangwa se babyutsa, bahagurutsa abo kurwanya ubutegetsi bw'aho hantu. Hanyuma rero imbuga nkoranyambaga muzabibona zirimo zirakora akazi, aho bamwe babiba bino abandi bakabiba bino, uko bakomeza kugenda babiba rero nibadatekereza kure ngo bamenye icyo bapfana kurusha icyo bapfa, nibyo birangira barimbaguranye, nibyo birangira bagize gute, barimbaguranye. Hano rero Afurika irimbagurwa n'ibintu byinshi, barimbagurana bazanamo none abakabaye batekereza ku cyakorwa kugira ngo habe ituze, bagahita baba mu rubyiruko, bagahita babayobereza mu myidagaduro. Imyidagaduro irimo kaherwe, imyidagaduro irimo ibintu by'akaherwe n'ibintu by'urukozasoni nyine. Hanyuma ubwo hagati aho ngaho, hano rero ndabona dushobora kugenda tukinjira, noneho iyo tugeze hano dusa twinjira mu kintu natangiriyeho cyo muri 2012 ubwo abamaya bemerezaga yuko ngo hazaba imperuka. Ese mwumvaga irango arya barababeshe muri Bibiliya, barababeshe ngo ijuru rizazingwa nk'urupapuro, ngo ni Petero wabyanditse ngo ijuru rizazingwa nk'urupapuro. Ntabwo Imana yaremye isi yo kuzingwa nk'urupapuro, ibyo ngibyo mukibagirwa. Kandi iryo juru rizingwa n'urupapuro ntabwo ari ijuru ryo mu buryo bw'umubiri, ntabwo ari kiriya kirere. Ibyo kuvuga ngo isi izasibizwa no gushya cyane
nibi ngibi ndi kuvuga byonyine ubwabyo ni umuriro kuba cyifuza ukuri kujya hanze. Ibyo ngibyo mumenye ngo ese biriya bintu baba baragiye bagaragaza bavuga mu marenga, ese mu by'ukuri bashakaga kuvuga iki? Iyo bavuga ngo ibisingi izashirizwa no gushya cyane, bashakaga kuvuga ihe si izashirizwa no gushya cyane? Nibyo byose babarundamo ubwabyo ni umuriro ubakika. Iyo umaze kugira imyaka 30-40 ubona nta kintu wigezaho kubera kurindagira mu madini, hari umuriro urenze uwo, hari umuriro urenze uwo. Hano hari ubutumwa bwari kugira iherezo nshuti zanjye, ibyo ngibyo mu byumve. Hari ubutumwa bwari kugira iherezo tariki 21 z'ukwa 12 2012. Ubwo butumwa bwagize iherezo. Icyo gihe no kuvuga ngo ni imyaka 300 uhereye mu 1712. Kuba maya rero n'abaragurisha inyenyeri n'abagira gute, hari ikintu babonye kandi gifatika kandi gikomeye. Uyu munsi wakagombye kuba ugerageza kukimenya, ukamenya n'impamvu babibonye gute, kuki iyo tariki ariyo babonye. Ese ukurikije numerology 21 y'ukwa 12 2012, 20 irimo hano hagati uyihorera 6 warangiza ukavuga uti 666 nta hantu bihuriye, uribeshya. Ni 3 byose hamwe bikabangira ngo 9, ariko naho ngaho ubundi niho ruzingi. Nukuvuga ngo bariya bamaya bamwe barishwe, ibindi bisigaye bura nabyo no kugenda abantu batoraguriza utwo duke yabasize. Ariko no kuvuga ngo nanye yemeze ngo 6 ni 3 urumva. Iyi 3 nayo tuzabahereza ibisobanuro byayo. Ni triple twanyine, sibyo? Ni ukuvuga ngo 21 z'ukwa 12 2012, turareba itariki, turebe ukwezi, turebe ni umwaka, ariko tutasigiye by'ikinyagihumbi, tutarebye ikinyagihumbi nyine kinyezana n'ikinyagihumbi. Bavandimwe, mukanguke mugerageze gushaka kumenya bino bintu. Ako nako mbasigiyemo kugira ngo muzakurikirane ikiganiro cy'ubutaha, kuko ntabwo murimo kureba ibiganiro. Sinzi ikibazo njye nkora ikiganiro cyo cya buri munsi, uwo mwanya nawe ubona ni ikibazo. Reka mbashimire cyane mwese, ndabashimira.